muherere wabuzi ni rwanda twongeye kubaramutse mwebwe mwese inshuti zacu zahabuze ni rwanda muri aho murakomeye nizere ko mumerewe neza aho muherereye hirya no hino ku isi ku migabane y'isi itandukanye muri aho neza inshuti z'u rwanda mwebwe bashoramari amali muri aho murakomeye nizere ko mumerewe neza gushora imari mu rwanda hano ni ibintu byiza cyane kubera ko imari yawe irunguka noneho imari yawe iyo uyishoye mu butaka cyangwa mu mazu rwose ndakubwiza ukuri ko ubukoze ishoramari rihambaye cyane kubera ko uko uguze imari hano mu rwanda bigenda byiyongera uko igihe kigenda kiza ubwo rero niyo mpamvu usanga rwose iyo utindiganyije ukavuga ngo nzagura umwaka utaha umwaka utaha urasanga ibintu byarazamutse inshuti zacu z'aho uzeneye u rwanda rero reka tubereke imari twabazaniye nk'uko muri kubibona muri kubona iki ni ikibanza kirimo aya mazu twebwe tubifata nk'ikibanza kuko ni ikibanza tuba turi kugurisha ahantu rero ni ahantu hanini harimo ibibanza ubu bine bikasemo ibibanza bine ukaze cumi na gatanu kuri makumyabiri harimo ibibanza bine hano rusororo rusororokaba uzi ko ikibanza kiri ahantu heza ari miliyoni mirongo ine ubwo rero aha hantu hose ukaba ushobora kuhagura ukahagura ukahakaba hawe ushobora ndetse no kuba uhaguze rega n'iyi nzu nda n'iyi nzu nubwo turi kwita ikibanza n'iyi nzu waba uyibamo nda n'iyi nzu wayivugurura ukaba uyibamo hanyuma ibyo bintu by'ibibanza bikazaba biza nyuma kuko urabona ni ahantu heza kandi ahantu hanini ubungubu aka ni aka nagisi ariko inyuma hirya harimo indi rwose inda nagisi nayo rwose nayo nini inshuti zacu rero zahoze mu rwanda iki kibanza rero kikaba ari ikibanza kirimo n'aya mazu kariya kane gisiga kariya ko hirya mwakabonye anega isinga iriya yo hirya mwayibonye kandi ikibanza kirenga ku mukingo kigera hejuru yaho kigera hariya hejuru muri kubona kuri kiriya giti ikibanza ntabwo ari aho kigarukira bo hakaba ari ahantu hanini hafite ubuso igihumbi na magana abiri hafite ubuso igihumbi magana abiri hafi igihumbi magana atatu nkuko ubonye kiri ku muhanda kiriya ni urusororo aho hakaba hagurishwa haragurishwa rwose wowe uhashaka uraduhamagara kuri telefone zeru karindwi umunani umunani mirongo itandatu n'icyenda tanu gatandatu zeru rimwe ikindi uraza no kubonamo ibindi bibanza na nabyo turi kugurisha miliyoni mirongo ine byose bikaba biri hano muri rusororo inshuti zacu rero z'abuzanirwanda ubwo nukenera kimwe muri ibi ugiye kubona muri videwo rwose uraduhamagara tugufashe nta kibazo twakubwiye ko wowe ukurikirana Rwanda nta gihombo kandi rwose nta kuzigira wicuza kubera ko hano duhorana ibishya gusa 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 ikindi nawe niba ufite imari wagurisha imari hano wagurisha rwose uzajya udufasha utubwira tuze tugufashe tukugurishirize twebwe tugurisha imari kuva ku mafaranga make kuzamuka ukageza kuri za miliyari mirongo itanu imari za miliyoni mirongo itanu hano turazifite turazifite ndetse zinarenga hari ibyo byinshi tudashyiraho hano kuri cano baba bavuze bati ibyo ni mubyihoreye ariko umuntu naza abishaka twebwe turamuzana utubwire ibyo ni uburenganzira bwawe ushobora kubivuga ariko wibuke ko umukobwa wabuze umuranga ngo yaheze hehe ngo yaheze iwabo umukobwa wabuze umuranga yaheze ngo kwa nyina ni cyo rero baba bavuga ubwo rero kuranga ni ikintu gikomeye murabizi neza buranga buriya ni akazi gakomeye rwose niyo mpamvu aka kazi tuba dukora rwose kaba ari akazi gakomeye cyane kaba ari akazi gakomeye cyane niyo mpamvu tuba rwose tugomba kugakorana imbaraga kandi namwe mubyo tuba twabazaniye namwe mwe mujye mubiha agaciro niba udafite ubushobozi bwo kugura ikintu kimwe mu byo tuba twakweretse duhamagara tuba dufite ibintu byinshi tugufashe ikindi nababwira ko uretse hano kuri youtube muzajya mudukurikira no kuri instagram instagram ariko twitwa adorasi riyo esiteti cyangwa mukadukurikira kuri webusayiti ntabwo yitwa adorasi riyo esiteti bityo mukareba ibintu byinshi kandi bitandukanye ndetse na facebook mu minsi mike muraba mudukurikira tugiye kujya tubishyira n'ahandi n'ahandi henshi ku buryo rwose ibintu mugiye kujya mubibona ku bwinshi icyo musaba mutegura ibigurishwa mutegura amafaranga ubundi tubagezeho ishoramari ikindi rero twababwira hari amazu menshi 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 dufite abashoramari bagiye kubaka bagiye kubaka amazu menshi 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 ariko kuyafata ni mbere utazayafata mbere nta nzu azabona ntazo azabona kuko azaba ari amazu menshi kandi ahendutse azaba ari ku giciro cya miliyoni hagati ya mirongo itanu na mirongo itandatu kandi ugafata ukayabukinga mbere kwishyuraho mirongo itatu ku ijana cyangwa mirongo ine ku ijana cyangwa uko ushoboye na makumyabiri ku ijana na mirongo itandatu ku ijana hanyuma amazu akuzura akaba yawe mu isi mike turaza kubaha ibishushanyo byayo hanyuma muyafate hakiri kare inshuti zacu rero uzabuze ni rwanda reka rero wowe banki natwe tugushimire tukwifuriza ibyiza byinshi aho uherereye hirya no hino ku isi mwebwe ba sipora cyane cyane mutaba hano mu gihugu turabwira ko mugomba gukorana n'ahabuze na rwanda kubera ko izajya ibagirira aho mutari tubashe kubereka uko ibintu bihagaze uko ibintu bihagaze hanyuma ugure rwose ugure imari ugire umutungo mu gihugu cyawe mu gihugu uvukamo mu gihugu rwose cyakwibarutse urumva iyo uhafite umutungo nawe rwose biragufasha wumva rwose umerewe neza aho uri aho ngaho rwata amasembi abuzanye u rwanda rero izakomeza kubibagezaho ngaho rero mugire ibihe byiza inshuti zacu z'abuzanye u rwanda bye bye